ukabaza uti se birakwiriye ko umuntu wapfuye ajya gusezererwa mu rusengero yego ariko ikibazo cyo kwibaza ko none ko riri muri bibiliya wafasha abantu kumenya ahera hariho kizaba cyicaye iriya nzu iriya sare iteranirwamo isengero z'abantu bagasezereramo n'abapfu cyakwerekana ko bayifashe bakayihindura ikintu gikomeye imbere y'Imana kandi bakagira ibikorwa bakora bigaragaza ko ibyo bashyize mu bantu atari ukuri bafashe sare bayihindura bayita urusengero rw'Imana zaritaraho bahagarara bayita ngo nahera h'Imana ariko ababihaye iryo zina ibikorwa bayikoreramo urugero niba bafashe umuntu wapfuye bakayimujyana hari kuri altari hiswa hera icyo ni cya mbere ndakigarukaho icya kabiri niba barangiza bagakoreramo amakwe abantu bakanyweramo bakariramo icyo ni cya kabiri cya gatatu urwo ni urusengero uzu rusengero rw'Imana ry'ibonaniro hinjiragamo abatambyi bato n'umutambyi mukuru rimwe mu mwaka kandi nawe akamara igihe Yesu ku kigendanye n'idini n'urusengero hari aho ntaremeranywa nawe ntabwo urankumvika ngo twemeranywe hari ijambo Paul yabwiye Timoteyo nimwifatanye n'abatizera mudahwanye mbese gukiranuka no gukiranirwa byafatanya bite cyangwa umucyo n'umwijima byabana bi kandi Kristo ahuriye na Baya cyangwa uwizera n'utizera bafitanye mugabane iki mbese urusengero rw'Imana bahuza rute n'ibishanyo bisengwa ko turi urusengero rw'Imana ihoraho nkuko Imana yabivuze iti nzatura muri bo ngendere muri bo nzaba Imana yabo nabo bazaba ubwoko bwanjye ahantu tugeze ni wakomeye cyane reka nkubaze ikibazo cy'insubizi wari warota ko kwica isabato cyaha birota mu nzozi eh ntabwo ndabirota wari wabyereko ntabwo ndabyere umudive kabirota se nuko abyizera nyine bimumero uwahanuye mu maraso uwahanuye ngo inzu mwese mukumva inzu y'ibyo ndo n'amatafari yahanuye ibyo yigishijwe ubu nta nzu nimwe iriho ubu wakita urusengero hano hanze nimwe kwisa nta nimwe nta nimwe urusengero dutegereje ni rumwe Yesu azagarukana n'itorero rye aje kwima ingoma y'imyaka nta dini nimwe rifite urusengero nta na rimwe urabisubiramo ko nta dini na rimwe rifite urusengero ku isi urusengero dutegereje urusengero rwa gatandatu ruzubakwa Yesu kugira ngo aruzeho aje gukiza Isiraheli akaba ari naho ibyo bizasohora byo kuvanga ikizera kizahagarara ahera niyo umunsi ubona iyi ntambara iri hagati ya Isiraheli na Palestina cyangwa se na Hamasi birirwo bavuga ngo birasoza urusengero rwubatswe ngo uriya musi yituse ariko nabyo si ibyo bihandika ikinyoma kuko ubuhanuzi bwa Bibiliya bugaragaza ibintu byose uko bizagenda bikurikira niyo mpamvu iyo bamaze kwigisha abantu ko iriya nzu arirwo rusengero akizwa ageze muri iyo nzu yasohoka agasubira mu byaha kuko yigishijwe ko Imana ibamo hariya vatinyisizemo hariya ubwo nyiyasize rero nzagaruka ku isabato zagaruka ku cyumweru nongere nkizwe nyamara isumba byose ntiba mu mazu yubatswe n'amaboko nk'uko wa muhanuzi yabivuze ati ijuru niryo ntebe yanjye isi niyo ntebe y'ibirenge byanjye muzanyubakira nzu ki ni ku Uwiteka ababaza cyangwa nzaruhukira ahantu ki mbese intoki zanjye sizo zarema ibyo byose mbana imirabaza aho tuzayubakira kuko iravuze ngo isi urimo gushaka kuyubakira inzu y'amatafari iravuga ati ahubwo noneho ni intebe y'ibirenge byanjye nkandagira cyangwa nzaruhukira ahantu ki ese imana iruhukira mu nzu y'amatafari basezera umurambo mu rugo bakongera bakawu kujyana no kwidini urumva se tari yasatejeje kugira ngo nyine babereke ati nyaboneka dore mujye muza ahangaha ariko niba kwari gusezera ko basezeye kuki basubiye no kumujyana hariya ese hariya ntiwavugirwa ijambo ry'Imana rikumvikana cyangwa n'ahariya barivuga rikumvikana so rero ubwo ni uburyo bw'abayobozi b'amadini bwo kugira ngo barangire abantu ahantu bazabugwiza abantu benshi nawe niba ari uburyo bwo kuvuga ubutumwa ntabwo ari ngombwa kujyana umurambo muri iriya nzu abantu bateranira kuko nta separora lo meme registre noneho ubu ngarutse ku kubara abagabo ba jarike certe oui bituma mubona wenda icyo mukora wo commentaire cyangwa iki jarike bibiane clarisse pasteur musisi buriya nanoza na docteur lusa ari muri ako gace yewe najya kupuriwe nkongeraho ku yindi registre kuko nta separora lo meme registre me nakongeraho na mugwiza n'abantu ba bafite ukuntu basoma bibiliya bakayisoma bagendeye ku mateka nuko ni ukuvuga ngo bagafata ibirimo kuba cyangwa se ibyabaye noneho bakabihuza bakabasha gukuramo nyine inyigisho ibyo nabigereranya n'umuhungu ukunda umukobwa noneho cyangwa se umuntu umuhungu wanga umukobwa kuko byose birafunksiyona ikintu cyose akoze ukabasha kukibonamo sinya gukoreye yewe yanitsamura ukavuga uti buriya ni njye arimo kubwira yanaseka ukavuga ngo buriya ni njye arimo kubwira ariko ibyo byose kubera iki kubera ko hari ikintu wowe wishyizemo kigituma ubasha kubibona gutyo cyangwa kubitekereza gutyo anyway ubwo rero ngarutse ku kuri jarike mu isomero ya apokalipsi n'ibiki muvandire kamubwire
icyo nakubwira cyo nuko itorero nongeye mbisubiyemo nabumza madini mvuze itorero riri mu butayu ruri mu butayu ubwo mu butayu utazagwayo azatahira ha ikanani mbivuge gutyo ariko ubutayu turimo tuzagurwamo turi benshi ugwenda na bivuga ibintu byinshi ariko nakuya nkubwire ngo uyu munsi ikiri ruhande rwacu n'umucanga cyangwa se ikiri ruhande rwacu n'urusaku rwinshi kurusha uko hari inyigisho nzima ubwo ngiye gutanga urugero tekereza nk'umwana wavukira muri karitsiba nk'urumogi haba indaya abantu b'i Rwanda binywera ibiyoga abagore n'abagabo ari hasi hejuru kugira ngo umwana avukire muri iyo karitsiye azakure abashe kumenya icyo bita ubuzima ndavuga ubuzima busanzwe abasha kwakira ubugingo ndavuga ubugingo buhoraho ntabwo mvuga ko bidashoboka ariko ni ikintu gikomeye kuyanga bigereho nibyo rero turimo uyu munsi bakunze bihumure TV mwaramutse neza buboramutse aramutse neza uramukanya kanya mu neza ni ibyo mbonye shawe elegisi ni kwimeze bro abwire ibere muri studio andasa komeza nashe dukamivuza anabivuga abango fite sha ashatse agira utere inkunga agatugurira amahatire sibizi wenda wabyumva wenda akabona biba mfite umumaro yahagira inkunga atanga ariko ibaze gukora ikiganiro cy'iminota 20 batiri ikikata wajya kure ugasanga ntiyagisevinze kubera ko ishize se batiri niyisevinga ofukose nyine urumva iyo yikase yari batiri nzima orijinali aho yari igeze yizimye nyine aho yari igeze bigira bite bikomeza nange cyanjye no kuvuga ibyanjye bya technique ntabyo nzi agahinda musaza okay sawa yes mwaramutse neza imana ibaho umugisha ndi kumwe na Bobo tuzindutse kwihumure TV dushaka imana ko turi amahoro kandi atakiguzi twishura aho gari imbabazi z'Imana so rero ni mu rwego tubafitiye indi nkuru idasanzwe ariko noneho turashima Imana ko hari umutunzi w'imbabazi ngira ngo nawe ni kubizi Bobo icyarega tubaye kubwa imbabazi okay ni imbabazi zayo gusa okay twifuriza abacu bari hirya no hino ku isi tubifuriza umugisha w'Imana mwakoze cyane gukurikira Ihumure TV niba ugeze ku Ihumure ari ubwa mbere ukore subscribe ntekereza ko ni by'agaciro kandi Imana iragushigikira nawe nkuko wadushigikiye hanyuma ibi bigano dukora ujye ubibonera ku gihe nukora ukunzogera maze ukabona notification hanyuma ukore like niba ukunze iyi video cyangwa se aya makuru yakunze uyasangiza abandi hanyuma utanga igitekerezo muri comment hanyuma rero muri leta zunze ubumwe za Amerika muri Amerika yepfo muri mu bihugu by'Iburayi muri pays banditse n'ibindi bihugu muri Aziya cyangwa se Australia n'ahantu muri Afrika no mu birwa by'umwe ariko Imana imba umugisha bumva ikinyarwanda mwumva ururimi mvuga hanyuma n'abari muri bumva ururimi rw'ikirundi cyangwa se abanywanyi bacu namwe muhabwa umugisha n'Imana umuntu wese ukurikira Ihumure TV ikintu cya mbere nkubwira no kukubwira ngo habwo umugisha w'Imana niba bitameze neza ejo bizamera neza biba bimeze neza kandi nabwo umwanditsi w'umuhanga mu ndirimbo za Salomo yaranditse mu bice bitatu n'umubwiriza sorry wo ni Salomo n'ubundi umuhanga arandika aravuga ngo mwisi ikintu cyose cyagenewe igihe cyacyo n'ibice bitatu niba rero uri mu gihe cyo gusara nezerwa mu gihe cyawe niba uri mu gihe cyo kwishima nuko idagadure ariko nanone ube uri menge kuko hari ikindi gihe kiba gikomanga ubutazi ngo kizanye ibiki hanyuma ari mu gihe cy'umubabaro namwe mwitegure ko hari igihe cy'umunezero kirimo kirakomanga nge ndikuzo Emmy Bobo waramutse waramutse amahoro neza cyane amahoro nawe muvandi hari amakuru amwe namwe tugenda tugarukaho hano muri gospel hanyuma amakuru avugwa na yahe hari ikiganiro cyatambutse ejo bundi cyangwa se ejo
kivugana cyangwa tuvugana n'umukozi w'Imana umwe bita Jarik wagarutse avuga ku bakozi b'Imana ngo batimitswe n'Imana ahubwo ngo bimitswe na Satani. Hanyuma hari umupadiri umwe n'umupadiri uri mu gihugu cy'Ubufaransa yatanze yavuze gute reka abariyo tuza guhera niba mbasha kumva amajwi neza muri studio badukina hamwe. Kuri bara abagabo ba Jarike certe oui bituma mubona n'icyo mukora wo commentaire cyangwa iki Jarike Bibiane Clarisse Pasteur Musisi buriya nanoza na Docteur Lusa ari muri ako gace yewe najya kupuriwe nkongeraho ku yindi registre kuko nta separora le même registre mais nakongeraho na Mugwiza n'abantu bafite ukuntu basoma Bibiliya bakayisoma bagendeye ku mateka niho kuntu kuvuga ngo bagafata ibirimo kuba cyangwa se ibyabaye noneho bakabihuza bakabasha gukuramo nyine inyigisho. Ibyo nabigereranya n'umuhungu ukunda umukobwa noneho cyangwa se umuhungu wanga umukobwa kuko byose birafunksiyona ikintu cyose akoze ukabasha kukibonamo sinya gukoreye yewe yanitsamura ukavuga uti buriya ninjye arimo kubwira yanaseka ukavuga ngo buriya ninjye arimo ariko ibyo byose kubera iki kubera ko hari ikintu wowe wishyizemo kigituma ubasha kubibona gutyo cyangwa kubitekereza gutyo. Anyway, ubwo rero ngarutse kuri Jarik mu isomero ya Apocalypse n'ibiki muvandire kamubwire icyo nakubwira cyo nuko itorero nongeye mbisubiyemo nabumuza amadini mvuze itorero riri mu butayu ubwo mu butayu utazagwayo azatahaha i Kanani mbivuge gutyo ariko ubutayu turimo tuzagurwamo turi benshi wenda na bivuga ibintu byinshi ariko nakugira ngo ubwire ngo uyu munsi ikiri iruhande rwacu n'umucanga cyangwa se ikiri iruhande rwacu n'urusaku rwinshi kurusha uko hari inyigisho nzima. Ubwo ngiye gutanga urugero tekereza nk'umwana wavukira muri karitsiye ba nk'urumogi haba indaya abantu barwana binywera ibiyoga abagore n'abagabo ari hasi hejuru kugira ngo umwana avukire muri iyo karitsiye azakure abashe kumenya icyo bita ubuzima ndavuga ubuzima busanzwe abashe kwakira ubugingo ndavuga ubugingo buhoraho ntabwo mvuga ko bidashoboka ariko ni ikintu gikomeye kugira ngo abigereho nibyo rero turimo uyu munsi bro. Uyu mugabo Imana imuhe umugisha kubera iyi commentaire yego abantu benshi batanga commentaire aho kugira ngo baze batukane ikinyereka abantu b'abahanga bazi ubwenge uyu ni umupadiri sibyo aba mu gihugu cy'Ubufaransa aravuga ati maze igihe kinini natangiye gukurikirana aba bantu kenshi ndabareba mfite umwanya ariko hari ukuntu mbabona batinda mu mateka cyane bashingiye ku byanditswe ariko noneho reka nkwereke ikintu kimwe nashaka kukubwira naha ngaha tutuye ku mucanga hafi y'urusaku yego nta butumwa bwiza buhari burimo burarya abantu mu matwi hari ibindi abantu bashaka kumva Bobo Emi uramutse ubyaye umwana muri karitsiye ntavuze izina hano hafi ahantu herereye hariho hose ntazi ngo ni hehe hanyuma akaba ari ahantu habura umugi indaya uwo mwana yazabyiruka ate nawe urumva ubuzima uyu mwana akuriyemo Bobo rero igitumye tugaruka uyu munsi iki kiganiro nanone ba Jarik yashize hanze yakunze kugaruka avuga ku bintu bisa naho yagarutse mu rusengero imihango ikorerwa mu nsengero iyi mihango ikorerwa mu nsengero ni imihango isigura iki muri make message iravuga ngo nta rusengero cyangwa nta sare yakwita urusengero yakwera ibikorwa bihabera ibi nitubivuga birasa naho tugarutse nangira ngo abantu bafite message batanga ntibahangana ntibarwana ari nge ntago nahangana na Jarik
nawe nta nubwo nanjye yaza guhangana nanjye uzi impamvu ibyo atanga oya bishatse yaba yayobye abishatse yabikora ariko si biri mu murongo w'ibyo agomba kugira gute gutanga hari ibyo agomba gutanga nanjye simpangana nawe ntago rwo kuza hano muri iki kiganiro bivuze ngo ndi guhangana nawe cyangwa ni gusubizanya nawe ariko hari ibyo mbona n'ubundi nanjye nshobora kuvuga nti wende bindemeranya nawe ku bantu babonye iyi video cyangwa se bumvishe ibyo yavuze muri video ku ruhimbi cyangwa mu nzu y'Imana bazanamo bapfuye sibyo bakira abantu batazi uko yagarutse kuri ADPR uburyo bakiye babatingi babandi babazunguje idarapo babazungu ry'ubutinganye batabizi oya cyangwa babizi yabyanze yatsembye avati nabo nabatinganye nta nubwo mbita nibo yemeje ko ari abatinganye ngo kuko ntabwo wako ako ahandi jambo yenda yagarutseho nanjye ushobora kwibaza emi ushobora kuraza umuntu iwawe iwawe niyo waba umutoraguye utamuzi mutabanje kuganira ugahita umwakira mukararana kera babacumbikiraga mu Rwanda kera cyane ngo bakabaca amazosi ngo harano bitaga no namugane nibyo yibajije ni gute wagiye kwakira umuntu ni umuzungu avuye muri Amerika niwe wamutumiye ntago azi kondisiyo ziwawe arazizi ariko ibintu bijyanye no kuramya ntago yarazi ibyo ari yararimo arabisobanura yaravuga ko ibikorwa bibera mu nsengero iriya tuvuge ko ari inzu naho urusengero yakomeje guhamya ko ari umuntu kuko biva ngo ntimuzi ko muri insengero za mwuka wera none se kuri YouTube yo kavugiraho iby'Imana urumva sinzi wavuze ngo aracyari mu gishanga cya harya ni bayita cano bayita arayo ayaron ayaron abatu yaracyari muri ayaron ntazi aho bigeze uyu munsi ntazi uko byagenze aracyitwa ayaron cyangwa aracyakorere ayaron ariko reka nkubwire ikintu gikomeye ngiye nashatse no gushingiraho niba ari yereko niba ari iki ntago mbizi ariko ngira nkubaza ntago ari kubitanga nk'iyereko buretse ari kubitanga nk'isomo buretse abapasteri benshi la majority badukurikira dushingiye na bari mu Rwanda oni masoro muri resolution yego kwa masasu wihangane ko muvuze niba ari dadi wawe don ariko ntago muvuze ibintu kandi ni umubyeyi wa twese muvuze ibintu byiza ni umushumba ushumze bene okay uwo rero uwo apostle masasu wana resolution imasoro ni nasengera uziko buriya ngo bafite sare ikorerwamo imihango apana ibindi bintu ibyo ari byo byose nimo basezerera abantu bitabye Imana niba ari nabo basezeranyiriza ntabyo nzi gusezeranya ni mu rusengero nini ndabizi neza ahabera mu resebusiyo ashobora kuba ari muri iyo sare ariko hari ikibazo kimwe nshaka kwibaza gusa resebusiyo zijya zibera hari banza wumva Masasu yabikoze nk'iyerekwa hanyuma bikoze nk'iyerekwa se ntibyagera mu midugudu hose cyangwa se mu maparuwasi bose bafite none se wenda ngiye nta muntu ndaherekeza watabarutse muri restoration ngo menye ngo bigenda bite ngo babikora bate wenda ibyo nagiye nitabira ni seremoni yawe y'ubukwe mu gusezeranya ese ndibaza mu yandi maparuwase Eida Gikondo zanwa za hari n'ahandi za Musagara za Kigali ako muhanga nabonye basezerera y'umuntu we muri resolution oya na Kimisagara twagiye gusezerera ariko zanje yavara none se urumva ari yerekwa Masasu niwe muyobozi mukuru ku isi ya Restoration Church niwe nyiri vision niwe nyiri yerekwa ku isi yose wewe nimba ufite nimba reka dispose ari umupasiteri ntabwo nabakomisha avuga akantu nanjye ndagatekereza ndakumva yaravuze ngo san kristo umugabo ntabwo agomba kugira umugore umwe gusa san kristo nta kristo nyine nyuma ya kristo si ibyo gushobozwa na kristo ok si mpendenga ariko icyo nshaka kuvuga ni iki san kristo ufite ingo nyinshi amahame amwe wayashyira mu rugo rumwe cyangwa amahame yawe wayubaka mu ngo zose ariko ntago amahame yego
ari amahame y'umugabo mu rugo rwe yego birumvikana ko urugo umugabo ari urugo rumwe ariko niba ari umushumba ufite abacyo ntanzu urugero ugize ingwende eshatu ntazo n'urugero n'urugero natangaga navuze ngo sa Kristo ndasabake ya ntibatungaga abagore benshi okay sawa ugize ingo nyinshi eshatu n'urugero washyira amahama amwe mu rugo rumwe ahandi ukayubaka haya yaho byanze bikunze ubwo waba utari umuntu umwe none nimba masasu ari umuyobozi wa restoration ku isi yagira iyerekwa rimwe rya headquarter gusa harya ni ku isi hose ayo restoration ku isi abagabo barakomeye wa ni kimwe nk'abagitwaza nk'abaminyone bano bantu ziko bakomeye barakaze barakaze kabiza imana arabaza barasenze ariko kandi imana ko barasenze toka shitani yukurikiye ibinzira baciyemo buhamya bwabo barasenze basenga iki se ntago mbizi basenze kurusha abana kandi twe dukurikira ubuhamya oya gye hari inzira baci izo ni hari inzira baci ayegera yashara ariko nge aho niho bizishira oya uretse aho uzasanga muri kwicira abantu abantu ngo twe ngo ntago twasenze twebwe ntago yatwumvishe ntiyasenganye n'abantu ko burya inzira yaciye ndacyari mu rugendo ndacyari mu rugendo ngo narasenze cyane ngo kurusha abandi ngo Imana ngo iranzamura arewe abanyuze mu rugendo bubwo nuko twikomereza ugasenga ngo Imana ikuzamure twikomereza urumva rero urumva ntabwo ntekereza ko yagiri yerekwa hamwe ngo ahandi irorere so uno mugabo rero yagarutse ku kintu cyo kujyana abantu bitabye Imana ku ruhimbi kujya kubasezera mu rusengero ngiwe sinumva ko byaba ikibazo ntago numva agiye ko byaba ikibazo zinyuma satani wowe nishaka kuba ikibazo ayinu tu satani ze oya rwese yezu ndamubwiye wari we mwawe yewe ntago mbi ariko wese wowe ndi inyuma ariko umbuza gukomeza inzira y'umusaraba ariko ngo hari ari inkuru yatangiriye n'ubundi twikomereje so iyo uretse gato urumva njyewe sinumva ko byaba ari ikibazo ariko se banza kuko nimba umuntu yari umwana w'itorero sibyo yari umukristo mu itorero ese yajya gusezererwa ku gasozi kandi afite umuryango abarizwamo mwubatse urusengero se mwakubatse indi nzu ku ruhande yo kuzanamo imirambo mu gihe bazabona ishyano barimbisha ibituro mu gihe nta bushobozi reka kurimbisha ibituro wikumvisha ko ari kurimbisha ibituro ari mu rusengero mu rusengero ntabwo ari igituro kuki muhazana abapfuye hari ni ukwasezerera umubiri kuko roho ye yagiye mwajye mubikorera iwe sha mwajye mubikorera iwe iwe se gute kandi waraho gusezeraho imiryango okay fata ritwirije sibyo ni uko abivuga ritwirije yitorero sibyo nimba idini byitwa ngo mu mahame yacu dufite imiryango umurambo ugomba gusezererwa mu rusengero sibyo ni amahame yabo gute byaba ikibazo mu buryo muri biblike kubera iki byaba ikibazo kandi ari umwana w'urusengero witabye Imana watabarutse kuki batamusezerera aho ngaho ariko hari akantu wavuze ngo batipe so bano ba ase nabita batipera bano bavandimwe ba papa bafite amacaci yego akomeye ku isi hano nigeze kumva abwiriza ngo nguzi ko muri gatolika ngo abwirize ijambo rimwe riva kwa papa ngo ku isi hose abaririmo yego ese bano bashatse ntibabikora hari programme bano bashatse ntibabikora none se ntibibaho ubundi bibaho eh kuba resolution y'umwe nk'ubu urugero cyangwa zayoni kuba ari imwe ku isi hariho ijambo ry'umunsi hariho iry'ateme y'icyumweru hariho teme y'ukwezi na teme y'umwaka muri zo zose ku isi yego buriya ku cyumweru baba bafite isomo umutwe bagomba kugenderamo icyo ubusobanuro bwo ni revelation yawe ariko haba hariho isomo ryateguwe nande ryateguwe n'umuntu n'umushumba w'itorero mukuru
Mane shimwe ntacyo. Maybe na aid na restoration igira time imwe yose. Numuna de Paris. Eh? Numuna de Paris. Simbizi nge nago njya kumenya. None se batumira umwigisha, babango dutumiye ngo Bobo cyangwa imijyango runaka ari buze kubwiriza ahangaha, azabwiriza kuri intego. Kuri iyi intego. Bitandikane n'ibyiromaze. Kwa padri we. None se bitwaye cyangwa bibatwaye iki? Nibyo nakubwiye ngo buri mugabagira uko atwara urugo rwe. Ntago umwuka kivugana n'abantu ariko se umwuka akorera muri inde none se reka nkubaze akorera muri abaperehera muri wowe chachi muri Bobo chachi erega bitewe n'uburyo yampamagaye ninagize uburyo none se reka nkubaze uburyo amahame ADEPR yubatsemo sibyo na katolike yubatsemo sibyo na restoration yubatsemo hari ubwo amahama ramwe ako byose bijyana none se nago bose bayoborwa n'umwuka arewe eh bose bayoborwa n'iki iki n'umwuka hanyuma bikajyana abantu heze none se uko reka nkubaze unsubize ijambo ri muri rimwe gusa mbishaka ndagusaba urugo rwawe aze kugaruka ku norega n'urugero kuko buryo hatariho umuryango ntihaba hitore itore iva mu muryango twagiye bibira navanga umugungu umwe wavuye ingoma bibira vanga umwe episcopu utazi kuyobora urugo rwe yabasha kuyobora itorera niyo mpamvu rero bizarangira akoze ikosa icyo nkubajije ubanza wumve niyo mpamvu bizarangira akoze ikosa icyo ngiye kukubaza abayoboye bose bagaterana imitwe icyo ngiye kukubaza bakanya no mu nkiko urugo rwawe wemera ko mu byo ugiye gukora mwuka wera abiguye babigufashamo ese uri kubimbaza ngo ugiye gukina iki urabyemera none se ngiye urugo rwanje ntago ibyo ngiye gukora mwuka wera abimfashamo none se tuganiriza kimwe mu kimwe mu gihe kimwe cyangwa tuganiriza bimwe haraduhuriza se ngiye nawe voilà niyo mpamvu rero ariko hano vuta niyo mpamvu tugiye kuzahurira niyo mpamvu rero restoration sibyo yego ifite doctrine ifite amahame yayo ADEPR ikagira amahame yayo bapfa kubwizera bo bizera rumwe nubaganiriza rumwe uko buri wese ayobora ubuzima bwe uko kana na muzimuka azasohoke itundu munyabyaha ko yari umwasohotse akitundu munyabyaha araho ko niko kabi ariko biraba eh nizi cyane sawa rero uzimpamvu giye kana niko kabi exactly kereka agreement nkesha tu cyangwa ibyiri zituma kabaka impamvu ya mbere uvuze ko bose ari byinshi ariko mwuka wera gira te abaganiriza kimwe sibyo hanyuma iyo birangiye umwe agaterana n'undi amagambo bagasenyana kankwereka aho byapfiriye komeza ndabikomeza icya kabiri kubera ko Bobo Church ntabwo navuze church z'abandi yego ayoboye abantu miliyoni sibyo nkuko ADEPR wacu wenda izayowe abantu miliyoni ebyiri zirenga banza wumve banza unyumve ni ngombwa se ko bamenya na Israel itamenya sha naho batamenya ADEPR murabye muri menye sorry banza unyumve uzi ikintu kiba kiba iyo wawe uheadinze twise papa daddy akoze ikosa birangira abantu batangiye kugira gute kugongana imitwe bamwe bisanga mu nkiko abandi bisanga bashesha amasezerano kubera ko batagize bate batabyumvikanye wangize ukaza kunyumvisha ngo umwuka wera yabayoboye yaramaze so dore ahantu byapfiriye ntaho dutahe dore ngapa urwandiko rwa mbere rw'Abakorinto igice cya 12 ama ngo icyo mvuze ngiki nuko umuntu wese muri mwe avuga ati ngiye nduwa Pawulo undi ati undi akavuga ati ariko ngeho nduwa Paulo undi nawe ati ngeho nduwa Kefa undi nawe ati ngeho nduwa Kristo urumva 13 mbese Kristo yagabanijwemo ibice Pawulo niwe wababambiwe cyangwa mwabatijwe mu izina rya Pawulo nshimi Imana yuko ari nta n'umwe nabatije muri mwe keretse Kristo keretse Kirisipo na Gayo urumva ni abantu barimo baricamo ibice ba bantu bicamo ibice mafu ntibiturewe twebwe twese tukureba ni ibikorwa bibera mu rusengero uko najya ngo ese birakwiriye cyane ntibikwiriye ngiye numva ntacyo bitwaye ko basezerera umurambo mu rusengero
ntacyo bindiye kubganya ntacyo bitwaye kubganya kugitukira numa ntacyo bitwaye uwo nta uko nta nzo kuramiriza mu imana bayijyana mimira nta bibi nta ntacyo nta nzo kuramiriza mu imana bayijyana mimira muri bibiliya ntacyo ndabona kibihakana nyereke cyanditswe insengero ni imitima yanyu sha nyereke cyanditswe kisati byose bazabifunga nyereke cyanditswe cyukoze icyo nemeraho ni kimwe insengero zikorerwamo ama reception nibindi myidagaduro kizo byo wanze kubijyamo he Kujyanze ko ya harakwenda mibi ijambo ry'Imana avanga ho muzagera hose hazaba he ariko wewe ko birivanga mwishimye nabisha muwane nababara nababaye nawe nuko rero reka ho tujye murese busiyo tujye kugahimbi kuruhimbi tuguruke tuburuke kandi nabwo ngewe mudakoresha ibinyuranye n'ibyitorero ntabwo nahakana ko bayikorera mani nibyera umuntu yayinywera oya kandi ijambo ry'Imana yavuze ngo muzagera muzahindura ahe nese mwereke insengero ziri hano ziri gukorana mu kabari akabari kagasohoka rusengero biratandukanye byo ehe biratandukanye ehe gatandukanye urwego rwa mikoro no kuba ukigerageza ehe ubwo rero haraho bageze niyo mpamvu niyo mpamvu kurasavamo niyo mpamvu restoration iki ntuza masoro bubatse sari beramo izo ceremony zose kimisaga bakatari yo basezeranyirizamo ehe mu rusengero kandi ngo gusezera n'umuhango wera none se musezera umuro mubiri wo ntaga ari ubukwe bwapfuga bwa nyuma bwawe habaho ubukwe bwawe Kristo avuga uvuka arabirori bingahe uvuka ushyingirwa unapfa ariko ubundi abakristo ni nk'abayobora muri ntuza mwifuza none si ibirori bitatu nimba abana babasengera mu iterano akabasengera mu rusengero ubukwe bugasezeranyirizwa mu rusengero gute uwitabye Imana we batamusezerera mu rusengero kandi ari ibirori byo byanyuma none amusezere hanze nk'utagira itorero jarika aragira ati bano bose barayo byuzuye ntabwo mzemera urusengero ni rumwe nge ntabwo mzemera urusengero nuko mutima wawe none arashaka dusengere yego tujye he tubasezerere kandi bivanga guterana kwanyu kube kwera none se uragarutse se nawe guterana kwanyu nuko nawe uragarutse oya nawe garukugarwa mu kubaza badukurikira nawe uragarutse garuka he ahubwo ndibaza wowe emi na jarika ko muba ko bidakwiriye bajye babasezererahe bandeze mu ngo iwabo mu ngo zabo ntabwo bishoboka ntara nayo umuryango naho umuryango umuryango ufite amahame none se kuki mu rusengero hayobora bitorero mu muryango akayobora umuryango hari imihango y'umuryango hari imihango y'umuryango urwawo uzashinge n'urwawo na jarike ndamusaba gushinga imana ngiye ntabwo byo none se jarike ko dushaka kumuyoboka tuzamenya sengera ntabwo ngiye ntabwo nzamuyoboka ntabwo ngiye nkeza abami babiri mfite aho mbarizwa kandi sinzahindura urumva ako kantu ubuvuze ngo ntukeze abami bangahe babiri ntukeze siko wanyu harego abantu barapapaye muri harego murarushye ntabwo muzi icyazanye yesu mwatuye imitwaro mwikoreye koko erega oke bayi yesu yaravuze ngo nimutamutangaza nimutamuvuga bazamubwirwa n'iki mfite uwambwiye yesu watumye nizera yesu ibyiwe ntibindeba ibyo akora si bindeba uko ayoborwa si bindeba ikizima gusa yamenyesheje yesu apana kumusenga we senga yesu ntabwo ariwe nsenga yavuze ni sawa nta nubwo nsenga idini mbamo yego oya nta nubwo njya amaribo ngiye kureba oya babyumve umaze gusobanukirwa babimenye neza njya maringoro kugira nabwo singe yo ngiye gusenga njyayo ngiye guterana bibiliya ivuga ngo guterana kwanyu muzamurane indirimbo za zaburi nshya n'ijambo n'ibihumuriza cyangwa muhumurizanye naho gusenga nkora nsenga n'uburi gusenga n'ubu ndi gusenga imana iguhe umugisha murakoze sawa aho utaha sawa ubwo mukuremo ibyanyu usomye igitabo cy'ibyakozwe n'intumwa ibice 13 reka dusome gatoya ndibwira niho njyanye nta kibazo ariko nabyo abantu bisobanukirwe ibice 13 murongo wa mbere haravuze ngo mu itorero ryo muri Antiyokiya hariho abahanuzi n'abigisha aribo Barinaba na Simeyoni witwaga Nigeru na Lukiyosi w'umunyakurene na Manayeni wareranywe n'umwami Herode hariho na Sawuli ubwo basengaga umwami Imana biyiriza ubusa mwuka wera yarababwiye ati mundobanuye Barinaba na Sawuli bankurera umurimo mbahamagariye gukora amen urumva hano
berekanye abantu bari bahari bari gusengana bose hanyuma rero umwuka aravuga ati noneho rero hari abantu muri mwebwe ashaka gutoranya ngo bajye kunkorera umurimo mbahamagare gukora Barinaba na Sauli hanyuma umurongo wa gatatu avuga ngo nuko bamaze kwiyiriza ubusa no gusenga bahera ko babarambika ibiganza barabohereza bariya babarambitse ibiganza mushya amazina yabo amazina barayavuze hano Simiyoni witwaga Nigero na Rukiyesi w'umunyakurene na Manayeni warayanywe n'umwami Herode hariho na Sauli Sauli ni Paulo nyine bivuga ngo abo bene data basenganaga bamaze kumva umwuka bibabwiye nibo bavuze ati katubanze soza amasengesho hanyuma tubasabire umugisha mugiye ni mujye kuvuga ubutumwa bwiza kumva babasengeye atari ibirangirire se ye ntabwo ari ibirangirire ariko muri iki gihe atari aposto atari bishop atari pasteur ubwo biba ari ibindi ariko hano batubwiye abantu babasengeye bene data basenganaga eh baba bari kwisengera biyirije ubusa muri Antiochia hanyuma Imana yavuga ati rero umuntu ubanwe bari na bana Sauli kuko ari umurimo mbahamagare kunkorera barabanza barasenga iminsi biteguye kuyiriza ubusa bayirangije ngo barabapfuka bati mupfukami rero tubasabire umugisha Imana izagendane namwe babarambika ibiganza baragenda ariko uyu munsi ibiki kintu cyabayeho cya organization mu buryo bw'amadini nicyo cyakomeje ibintu gikumira ubutumwa bwiza so rero aba bantu bagenda ni mu buryo bwa misiyo ya Yesu bari bagiyemo gusohoza umurimo abahamagare kujya gute gukora rero kuba missionnaire ntabwo bisaba urwego runaka ngo rubanze ngo arirwo rubiguhesha niba misago nk'umukozi w'Imana urivuga kenshi bimaze kumva iyo wivuga wongera ngo umubwiriza butumwa bwiza cyangwa se umwigisha ijambo ry'Imana mvuze ni mukozi w'Imana ko turi kumwe haba numva Imana ikumpamagara kujya muri Belgique kuvuga ubutumwa bwiza wansabira umugisha kugira ngo Imana igendane nanjye yes ko turi abana b'Imana tunapfukama ukansabira umugisha ati ujyane amahoro y'Imana izabane nawe yes kuko itoro rya Kristo ni wowe nanjye ubwo nkaba ngiye ukabugiye mu murimo w'umisiyoneri icyo gihe yes ni nayo mpamvu yisomye mu rwandiko rwa Yakobo igice cya gatanu umurongo wa cumi na gatandatu hari ijambo rikomeye abantu n'ubu batitaho ijambo rivuga ngo mwaturirane ibyaha byanyu musabirane kandi musabirane kugira ngo mukizwe ushaka kumva uburemere bw'ikintu cyitwa ko kwatura nawe ukanya turira bivuga ngo wowe hari ububasha Imana yaguhaye bwo kuba wansabira imbere y'Imana nkababarirwa nanjye hari ububasha Imana yampaye bwo kuba nagusabira imbere y'Imana ukabarirwa ibyaha kuko watuye kuba rero ufite ubwo bubasha bwo kugusabira imbere y'Imana ikanyumvira kubabarira ntabwo ari ikintu gikomeye ko wansabira umugisha wo kujya kuvuga ubutumwa ngo Imana ibure kutagendana nanjye yes urakoze cyane karakari gaciyemo kagendanye ni kuba misiyoneri hari igihe abantu bumva tubivuze bagatekereza ko ari ibindi bintu wenda by'inzaduka tuzanye abakunzi bacu turabibutsa ko tuje muri ya nyigisho ibibazo icumi biteje urujijo mu madini hano hanze turimo tugenda tubishakira ibisubizo tubibutsa kujya mureba ibindi biganiro byabanje bibonekamo inyigisho zabanje uyu munsi rero turakomeza kuko ikiganiro duheruka gukora twasubije ikibazo cya mbere kivuga niba amadini hakwiye kubonekamo ibintu bigendanye na bije gukorera kuri bije ubu rero turakomeza uyu munsi pastor ndagira ngo noneho ngusengere noneho ukomeze usubiza n'ikibazo cya kabiri ndanagaruka nongera kwibutsa abantu bya bibazo ubundi uhite gukomeza n'ikibazo cya kabiri mana nziza turagushimiye kandi ko utwemereye kuba turi hano kugira ngo tuganire ijambo ryawe twifashe ubwacu dufashe n'abatwumva kuko bibiliya hari amagambo Paul yabwiye Timoteo amubwira ngo niwe ubusa bene data ibyo uzaba wikijije wowe ubwawe ariko wikizanyije n'abakumva iyo tuvuga ubutumwa ntabwo dukiza abatwumva ahubwo natwe tuba tugamije kwikiza dushoboze rero kandi dufashe tugire ibihe byiza kandi abatwumva n'ab'imitima yabo ifungukire kumva ndetse no kumenya no gusobanukirwa ijambo ryawe mu izina rya Kristo Yesu amen reka rero twongere dusubiremo birya bibazo icumi maze mukomeze mudusubiza ku kibazo cya kabiri ikibazo cya mbere ari nacyo twahereyeho kiragira kiti birakwiye ko idini cyangwa itorero rikorera kuri bije icyo ni ikibazo cya mbere
Ikibazo cya kabiri. Ese gusezerera uwapfuye mu rusengero birakwiriye cyangwa mu cyo bita inzu y'Imana uyu munsi hano hanze. Ikibazo cya gatatu. Birakwiye ko abizera bashya bigishwa igice mbere yo kubatizwa mu mazi menshi. Ikibazo cya kane. Ni ngombwa ko uyobora itorero agomba kuba afite impamyabumenyi ya siyanse cyangwa mu bumenyi bw'isi. Ikibazo cya gatanu. Umuyobozi w'itorero ni ngombwa ko agira escort zigenda zimurinze. Ikibazo cya gatandatu. Birakwiye ko itorero rigira ibyibo by'amaturo hakaburamo ikibo cyo gufasha abakene. Ikibazo cya karindwi. Ni ngombwa ko uwakoze icyaha wese yihanira mu ruhame cyangwa ku karubanda. Ikibazo cya munani. Ni ibihe byaga itorero ryagira ryari ririmo kwitegura ameza y'umwami cyangwa ifunguro ryera rigasubikwa bakajya muri ibyo byago. Ikibazo cya kenda. Birakwiye ko umukobwa aguma iwabo abona abamurambagiza akanga ko babana kuko hatabayeho mariage cyangwa ubukwe mu rusengero. Ikibazo cya cumi. Birakwiye ko umukobwa yanga umusore kuko badahuje idini cyangwa se umusore yanga umukobwa kuko badahuje idini. Ni ibibazo icumi. Ndagira ngo muhere ku kibazo cya kabiri kigendanye no kwibaza niba umuntu wapfuye agomba gusezererwa mu rusengero. Umuntu wapfuye agomba gusezererwa? Umuntu wapfuye urabona amatorero amwe namwe aya wita amadini hari igihe umuntu apfa kibita kwitaba Imana akavuga bati runaka itangazo runaka yitabye Imana kandi mu kumusezeraho tuzamusezereraho mu rusengero runaka aho abantu basanzwe basengera bateranira amateranira bahuza asanzwe agendanye nyine n'uniyoboka Imana akaba ari naho baza gusezerera ku muntu witabye Imana mbere yuko bajya kumushyingura haba hateganijwe. Icyo kintu kirakwiriye? Ya, ikibazo cyiza cyane, cyiza cyane. Ariko mbere y'ibyo ndabanza ngira ko subanuraho uvuze amatora wongera akantu ngo wowe uyita amadini. Ariko iki twara gisobanuye mu buryo bwimbitse cyane ku ngingo ya mbere y'ibyo bibazo ndetse n'ibindi biganiro byinshi twagiye dutambutsa kuri Ayaroni twerekana ko icyo abantu bita amatorero kitakira amatorero ahubwo ari amadini kandi twagaragaje impamvu zose zifatika zigaragaza ko ari amadini. Ewe ubishaka yajya ku bindi biganiro byose twagiye dutambutsa kandi tunerekana ishyano abo bantu bagushije bafite aya madini ya Gikristo kuko bafite agakingirizo bikingirije kitwa Kristo Yesu ariko ibibaranga n'ibyo bakora ubona ari iby'idini nk'iya Isilamu nk'iya Katolike n'ibindi n'ibindi. So rero ntabwo ari twe tubyita idini ahubwo ibibarimo n'inyigisho batanga nibyo byabahinduye iki idini. Niyo mpamvu tubita ngo ni amadini ya Gikristo. Ntabwo ari amatora ya Gikristo ahubwo ni amadini ya Gikristo. So rero ukabaza uti se birakwiriye ko umuntu wapfuye ajya gusezererwa mu rusengero? Yego. Ariko ikibazo cyo kwibaza ubundi ni umuntu wapfuye ni usezera abo bantu cyangwa abantu nibo basezera uwapfuye? Ni abantu basezera ku wapfuye. Bamusezera mu buhe buryo? Nibo bamusezeraho. Bamusezera mu buhe buryo? Ni umuhango bakora. Ni umuhango. Ni umuhango bakora wo kumusezera. Yandi magambo. Umusezera bwa nyuma. Yandi magambo ntabwo ari byo bya nyabyo, ni umuhango. Wo kumusezera bwa nyuma. Aka kantu kitwa umuhango nyine ni umuhango. None se byaba ari byo nyabyo abareba? Urumva rero ni ikibazo. Gusezera ku muntu bya nyabyo ni igihe aba ari kureba. Wenda icyo navugaho ngaho ni umuco w'abantu benshi ku isi. Nta kibazo kibirimo. Kuko hari n'abantu bavuga bati basi nongere murebeshe amaso yanjye bwa nyuma kuko ntazongera kumubona. Ahubwo tugarutse ku cyo nari ntangiriyeho icyayo madini. Mu bintu twavuze byatumiye amatorero ahinduka amadini nuko church eglise locale itorero ry'uturere cyangwa se amatorero y'uturere agira ahantu abarizwa ku churches. Icyatumye bihinduka amadini harimo ibintu byinshi twavuze, harimo n'icyo ngicyo cyo kuba abantu bafata umurambo barangiza bakajya bakawujyana muri iriya nzu twise urusengero, bigatuma abantu bashyirwamo imyumvire kutabumvisha uburyo iriya nzu bateraniramo iriya sare atari urusengero. Bikaba bigoranye kugira ngo abantu ubereke ijambo ry'Imana baryemere nk'ukuri
ahubwo bagafata ibyo babwiwe n'abantu bitari mu ijambo ry'Imana bakabisomeza ijambo ry'Imana. Twerekanye Bibiliya uburyo igaragaza ko umuntu w'ubwe ari we rusengero rw'Imana. Umuntu w'ubwe none urumva se umuntu witabye Imana wa mubiri watari urusengero rw'Imana rutagomba kubahwa. Ntabwo navuze ko bitubahwa, ntabwo ikintu icyo ari cyo ndimo gushaka kuvuga. Ndimo gushaka kwerekana ko umuntu w'ubwe ari urusengero rw'Imana. Hanyuma hariya abantu izo nsengero zijya guteranira bakafata iyo nza bakayita urusengero, kandi ahubwo insengero zijya guteranira muri iriya sare kuko abantu nibo urusengero. None twe turi insengero ahubwo dufite sare duhuriramo tugaterana. None bafashe inzu y'amatafari, inzu y'ibyondo, bayita ngo ni urusengero. Bafata aho pasiteri ahagara umubwiriza butumwa runaka, bahita ngo ni ahera h'Imana, kugera ku rwego rw'uko umusambanyi ashobora kwahagara ati ni kizira gihagaze ahera. Ubu tugiye mu ihema ry'ibonaniro mu buturo bwera, ntitwabibonayo koko uza ahera h'Imana. Uwahajyaga yahitaga ahagwa. Ndavuga ahera h'Imana w'ubuturo bwo mu isi. None uyu munsi ahera h'Imana ntihakiriho hano mu isi, ni muri wowe n'aho Imana iri mu ijuru. Iriya nzu ejo bundi nabonye ADEPR igihe bakiraga abatinganyi baza kuzunguriza ibendera mu ntuza i Nyarugenge. Ariko nawe urabita abatinganyi mu rwego rwo hejuru? Ahubwo ntabwo mbibita, ahubwo nibo ushingiye ku byo abantu bavuze, ariko ntabwo ari uko bibashinje. Ushingiye ku byo bakoze, ushingiye kuri message wabikoze yatanze mu buryo bwo gushaka kujijisha abantu, ushingiye no ku cyari cyabazanye. Iyo hari imvugo ukoresheje ngo yakira kwakira, ubundi icyo bita kwa ijambo kwakira ni ukuba abantu bagusuye ukabakira nyine ari kunabazi. None se yabakiriye nka ibazi ko ari abatinganyi cyangwa umuyobozi za yarabyivugiye ko yabakiriye? Yavuze yuko ari we wabatumiye, ariko ntiyabatumiye azi ko ari abatinganyi. Yarabi wajya gutumira umuntu utazi, kandi n'ubu nta nubwo ahamya ko ari abatinganyi bari, n'ubundi ntabwo yabihamya kubera abantu bamugose bose kandi batabyemera. Ariko nawe ntabyo azi ko ari abatinganyi. None se ubundi wowe wamwemeza iki? Wabyemeza ute ko atabizi ko atari abatinganyi, kandi tubona ko ari we wabatumiye? Ni ukuvuga ngo niba umuntu ahamagaye umuntu akavuga ngo ndagushaka, agomba kubanza akamumenya wese, ntabwo gupfa kuzana mu idini ringana kuri ry'abantu barenga miliyoni ebyiri ngo upfe gutumira umuntu uwo ari we wese. Abantu ko bari basanzwe ari abaramyi mu by'Imana, ko n'ubu baramya, ko bishobora kuba byaraturutse kuri iriya darapo bisobanuye bavuga ko ari uburyo bwabo bakoresha bahimbaza Imana bazunguza ibitambaro, ko ari uko twe ngo twakibonye nk'igitambaro nyine kirimo amabara y'abatinganyi tukagira ikibazo, ariko ubundi ntibakekaga ko twanabitekereza gutyo. Muhera he mubita abatinganyi bariya abantu ko banazi kuramya rwose baramya? Hari ikiganiro twatanze ibiganiro bibiri, ubusobanuro bwonyine uwabikoze yatanze bigaragara ko ari ukugira ngo yiyerurutse abashe gukuraho amagambo ari kuvuga kuri ku muyobozi mukuru wa ADEPR, kuko ibintu byari byakomeye, kuko amazina yarayahinduye. Amazina yitwa siyo yavuze ari kwisobanura, wabyumvise? Yise andi mazina, kandi ibintu yavugaga yabisomaga gutya nk'ibintu bamuteguriye agomba kugira gute kuvuga. Ari gusubiza? Yasubiza, ni ibintu biba byateguye byanditse. Agiye no kwivuga yivuga andi mazina atandukanye n'uko yitwa, ahindura amazina yari afite. Yes. Ntabwo uza kugikurikira kuri Aaron n'abandi mugikurikire. Icyo kiganiro twatamuje ibiganiro bibiri, amazina we yarayahinduye rwose. Amazina ya mbere yitwa koko nk'uwazanywe n'umurimo wo kuramisha, siyo yivuze arimo gushaka kwisobanura kuba ari amabendera bayakoresha mu ntu za mukuramya. Kandi dusobanukiwe amabara y'abatinganyi, ubundi tuzi ko amabara y'abatinganyi ni atandatu, hakabaho n'amabara agize umukuru w'umujyi ni arindwi. Rero kiriya gitambaro yajunguje kigizwe n'amabara atandatu, kandi y'abatinganyi azwi n'uburyo yakijungujemo, wabona ko ari ibintu asanzwe azi ko kamenyereye. So ntabwo ari byo ushaka kugarukaho cyane, ahubwo icyo ndimo ndavuga ni uko mu by'ukuri umuyobozi abatumira yari abazi, kandi bajya kuzunguza biriya bintu hari abadiyakoni bahagaze afata iminota yafashe nk'amasegonda nka 35 azunguza izayo yarabirebaga bariya mesaje yabo bayitambutsa mu buryo ba kandi kabiratambutse ikuzimu bagakoma amashyi bakavuga ati kweri icyo twashakaga abadayimoni barinjiye
ubwo ni ukuvuga ngo umuryango urakingutse w'iki w'abadayimoni bahise bazamuka bagezemo nibyo twashakaga so noneho rero nandi kuvuga ngo icyo kintu kibaye bantu byaracicikanye tangazamakuru abarakora bo muri ADPR ikizira cyahagaza ahera kuko byarahanuwe ahera nihe muri rasare y'amatafari hari ateretse kibaho cyangwa akantu k'ikirahure abantu bagaraho bigisha ariko havugirwa ijambo ry'Imana hari abantu benshi bahembutse biturutse hari ahantu bagiye bahakirizwa none se arahantu kandi nawe urabizi ubuse hano tuwahindura ahera ubu hano nta bantu bari bakirizwe hano ahita ahinduka ahera nasa ariko nanone nta wahavogera uko yiboneye tandukanya kuhavogera no kuhavugira ubutumwa ubaha turi kuvugira ubutumwa wahayicaza umusinzi ngo avuge ubutumwa yasinze tandukanya kuvuga ubutumwa no kuhicara kuko uriya ntabwo ari ubutumwa afite uburyo yatanze mu mesaje ye urumva kuhicara ahubwo umusinzi yahicara kuko hari ukuhicara hari ukwicara uvuga hari no kwicara bisanzwe kuko wahindutse ahera nta muntu w'umupagani wemere kwicara keretse umuntu uje kuvuga ubutumwa bwiza icyo rero ndimo ndavuga ni iki ni ukuvuga ngo ahantu umuntu ahagaze misago mu muhanda urahagara uvuga ubutumwa bwiza mu modoka wavugira ubutumwa bwiza aha ndi kuhavugira ubutumwa bwiza muri iriya nzu y'amatafari yitwa urusengero bahavugira ubutumwa bwiza ahantu hose naho Imana twemere kwagara tukavuga iki ubutumwa cyane ko yavuze ngo muzagera hose ndabahaye hazaba iki ahanyu ntabwo rero kuba tuhageze tukavugira ubutumwa bisobanuye ngo nahera h'Imana kuko ahera h'Imana ni muri wowe ntabwo ari inzu y'amatafari niba Bibiliya yavuze ko uri urusengero rw'Imana Bibiliya itwereka ko ubuturo bwera abisiri bahawe bwari bugize n'ibyumba bibiri ahera n'ahera cyane urumva Bibiliya ikatugaragaza ko urwo rusengero rwaje gusimburwa n'urusengero rwitwa umuntu urumva bivuge ngo ibyari mu buturo bwera byose Imana yafashe ibishyira muri njyewe ibishyira muri wowe aho Imana yabaga abo twaganiriye n'abasobanuriye mbabwira ko kuva isi yaba kugeza uyu munsi habaye insengero eshanu zonyine urusengero rwa mbere rwari urusengero rwimukanwa urusengero rwa kabiri uyu munsi akaba ari urusengero rugendanwa ihema ry'ibonaniro uko bimukaga bararitwaraga urusengero rwitwa umuntu ararugendana niwe muntu urumva hanyuma twagaragaje ibihamya bitatu bigaragaza ko kuko rwari urusengero rw'Imana cyangwa izo insengero eshanu ari urusengero rw'Imana icya mbere ni uko pla yatanzwe n'Imana iyi ha Mose yego nkuko no mu kukurema ari Imana yikoreye pla yo kukurema kabiri tugaragaza ko Imana yavugaga imbona nkubone imbere abisere bakumva ijwi ryayo rivugira mu ihema ry'ibonaniro urumva nta kuvuga ngo Imana irambwiye icya gatatu ni uko ubwiza bw'Imana bwamanukaga buri wese akabona n'amaso ye urumva bigaragaza ko hari igicu cyera cyamanukaga gika abantu bakabona bakavuga ati iyi ni Imana imanutse ibyo ni ibintu bitatu ibihamya bitatu bigaragaza ko rwa rusengero rw'Imana kuko kandi ari ahera h'Imana urumva uyu munsi iriya sare duteraniramo twita urusengero nta muntu uravuga ngo numvise ijwi rivugira hano mu bikuta by'inzu cyangwa mu mabati ndaryumvise icyo ni icya mbere icya kabiri nta muntu uravuga ngo mbonye ubwiza bw'Imana bumanutse hano burabuditse turabubonye burererana icya gatatu ni pura twicaye twebwe tuyishyiraho tubayevuga ngo tuzubaka gutya tuzagenda gutya tubigenze gutya kugira ngo tubone duteranire uyu munsi ahubwo noneho Imana iravugira muri misago akavuga ati mbonye marayika mbonye Yesu mbonye ubwiza bw'Imana bumanuka ahangaha numvishe ijwi ry'iki ry'Imana niwe pura y'Imana Imana ateguye niwe uri kuvugiramo niyo mpamvu yavuze mu makoro ngo nzatura muri bo ngendere muri bo nzaba Imana yabo nabo bazaba ubwoko bwanjye so rero abantu bafata inzu y'amatafari n'ibyondo bakayita urusengero bishe abantu benshi ariko intego ya satani ko ari kugira ngo azayobye abantu benshi kuko bange kumva ubutumwa bwiza bushingiye kwiyobokamana rizima ry'ijambo ry'Imana kuko umuntu utiwe kuvuga ngo ikizira ngo cyagaze ahera kuko ngo watinganye bajunguje ibendera umusambanyi wenda yigisha ijambo ry'Imana afite umunwa wo kuvuga no gusobanura ibintu nyuma bakavuga ati wa muntu yarasambanyije ati kizira cyagaza ahera disi tugiye kuri ijambo kizira cyagaza ahera no muri bibiliya uko niri kivuga none ko riri muri bibiliya wafasha abantu kumenya ahera hariho kizaba cyicaye ibi rero twarabisobanuye kandi twashaka gusobanura ko
mpamvu ninjiye muri ibintu nashaka kwerekana ko iriya nzu iriya sare iteranirwamo isengero z'abantu bagasezereramo n'abapfu nshaka kwerekana ko bayifashe bakayihindura ikintu gikomeye imbere y'Imana kandi bakagira ibikorwa bakora bigaragaza ko ibyo bashyize mu bantu atari ukuri umva akantu mvuze nakangaka bafashe sare bayihindura bayita urusengero rw'Imana zaritaraho bahagarara bayita ngo nahera h'Imana ariko ababihaye iryo zina ibikorwa bayikoreramo bo barabibona yuko baranabisobanukiye bigaragaza ko icyo bise urusengero atari urusengero urugero niba bafashe umuntu wapfuye bakamujyana hariya kuri alitari hiswa hera icyo ni icya mbere ndakigarukaho icya kabiri niba barangiza bagakoreramo amakwe abantu bakanyweramo bakariramo icyo ni icya kabiri icya gatatu niba bashobora gukoramo inama bagatiza leta igakoreramo amanama yayo urusengero uzusengero rw'ihema ry'ibonaniro hinjiragamo abatambyi batura umutambyi mukuru rimwe mu mwaka kandi nawe akamara igihe yezwa kugira ngo atagwamo none urwo rusengero bajya gukoramo amanama akagenamo intumbi z'abantu bapfuye barangiza bo ubwabo bagakoramo amahinduka za sare zo kunyweramo no kuriramo urwo ni urusengero ariko abiri mu nyungu z'abakirisito uyu ni umukirisito witabye Imana mu buryo bwiza bwo guhuza bene we bene muntu baramuzana ku rusengero kuko ariho abantu bari buhurire no ubukwe bw'umuntu w'umukirisito aka kantu tukareke nago akantu kitwa urusengero sinyigashaka hanyuma ni ukuvuga ngo ndi kuvuga urusengero kuko ni ko babizi ni ko noneho reka tugaruke noneho twite gusobanura kuko nukomeza kubivuga kandi icyo dushaka ariyo ideology dushaka gukura mu bantu bibiliya nta hantu ibivuga niko gukomeza kubibagumishamo kugira ngo bazarimbukiremo ahubwo igisobanuro turi gutanga kiri muri bibiliya cyangwa ni ibyacu ese igisobanuro bahaye iriya nzu kiri muri bibiliya cyangwa ni ibyabo turebe ubusobanuro bw'ijambo ry'imana kuko agakiza kuzuye kagomba kuba kubakiye ku ijambo ry'imana katubakiye ku bintu abantu bashyizeho niba bayita urusengero tukaba twamaze kubona ko atari urusengero ahubwo ari sare ahubwo none iyo sare ikaba ihuriramo isengero zitwa abantu ntabwo akwiye gukomeza kwitwa iki urusengero nubwo nta wabihagarika ngo bikunde kuko abantu bafite umwuka w'idini wabagiyemo udashobora kubavamo kandi n'abayobozi bayoboye ayo madini bakaba badashobora guhindura ariko umugenzi ujya mu ijuru azabyumva kandi azamenya ukuri hanyuma ikintu uvuze ngo ni unyungu z'abakristo mu nyungu z'abakristo ntabwo ari ukujya gufata umurambo ngo ujyanemo hariya kandi si nacyo ndimo kurebaho cyane navuze ni ibikorwa bikorewe muri iyo nzu yitwa urusengero ese koko bayitiriye urusengero rw'Imana tugiye kwiga ihema ry'ibonaniro twasanga ibyo bintu byarakorerwagamo kuko ijambo urusengero rikomoka ku ihema ry'ibonaniro urumva nge ku kigendanye n'idini n'urusengero hari aho ntaremeranywa nawe ntabwo urankumvika ngo twemeranywe hari ijambo Paul yabwiye Timoteyo mu rwandiko rwa mbere mu gice cya gatatu ari kumubwira ibigendanye n'inshingano zigomba gukorerwa mu nzu y'Imana ibigendanye n'uburyo agomba gushyira abantu mu myanya ndasoma umurongo w'15 uduheho umucyo ahantu uburyo uvuga ko izi nsengero atari insengero ari amasare hano haravuga ngo urwandiko rwa mbere rwa Timoteyo 3:15 kandi bikwandikiye kugira ngo nintinda uzamenye ibikwiriye kugenzerezwa mu nzu y'Imana ariyo torero ry'Imana ihoraho ari nayo nkingi y'ukuri igushyigikiye urakoze uyu si Pahulo ntabanje kubwira Timoteyo imirimo uburyo azashyira abakozi mu myanya abepesikope n'abadiyakoni n'iki cyose arangije ayita inzu y'Imana itorero ry'Imana inkingi y'ukuri ishyigikiye Timoteyo umwanditsi wabyanditse se nabisobanura ibisobanuye icya mbere niba bibiri ivuze ngo nzatura muri bo rwandiko rwa mbere Paul cy'Abakorinto igice cya gatatu umurongo wa 16 ntimuzi ko mu rusengero rw'Imana kandi ko umwuka w'Imana aba muri mwe mu rutsembo rusengero rw'Imana Imana izamutsemba kuko urwo rusengero rw'Imana rugura kandi urwo rusengero nimwe kabiri urwandiko rwa mbere Paul cy'Abakorinto ibice 3:9 kuko twembi Imana ariyo dukorera namwe mukaba umurima w'Imana n'inzu yayo aka kantu ubanze kumve namwe mukaba umurima w'Imana n'inzu yayo urwandiko rwa kabiri Paul cy'Abakorinto igice cya 3:14-18 ntimwifatanye n'abatizera mudahwanye mbese gukiranuka no gukiranirwa byafatanya bite cyangwa umucyo n'umwijima byabana bite kandi Kristo ahuriye na Bayali cyangwa uwizera n'utizera bafitanye mugabane iki mbese urusengero rw'Imana bahuza rute n'ibishushanyo bisengwa ko turi urusengero rw'Imana ihoraho nk'uko Imana yabivuze iti nzatura muri bo ngendere muri bo nzaba Imana yabo nabo bazaba ubwoko bwanjye nuko muve hagati y'abandi mwitandukanye niko Uwiteka avuga kandi ntimukore ku kintu gihumanye nanjye nzabakira kandi nzababera so
namwe muzambira abangu n'abakobwa ni kuwiteka ushobora byose avuga Abefeso kwandiko parole cya Abefeso igice cya kabiri murongo wa 10 wa 20 sorry wa 19 kugeza 22 Paulo yaravuze ngo nuko nimukira abashyitsi n'abasuke ahubwo mu rugo kumwe nabera ndetse murabo mu nzu y'Imana kuko mwubatswe ku rufatiro rw'intumwa n'abahanuzi ariko Kristo Yesu niwe buye rikomeza imfuruka muri we ahantu tugeze ni wakomeye cyane mwubatswe ku rufatiro rw'intumwa n'abahanuzi ariko Kristo Yesu niwe buye rikomeza imfuruka bivuze ngo turubatse twe turamabuye yubatse ku rutare rwitwa Yesu Yesu akaba ari we buye ry'inguni niwe uri mu nguni urumva uhuza ibikuta byose hanyuma murongo 21 avuga ngo muri we inzu yose iteranijwe neza irakura ngo ibe urusengero rwera mu mwami Yesu muri we namwe murubakanwa kugira ngo muwo mube inzu yo kubabwamo n'Imana mu mwuka nuko uvuga ngo rero Pawulo arasobanuye ko igituma bwe Timoteyo ngo ibintu byose abishyire ku murongo neza avuze ko inzu y'Imana ari yo torero ryayo ntabwo avuze amatafari n'ibiti n'amabuye ntabwo avuze ahantu runaka itoro ry'Imana niyo nzu y'Imana ni ryo rigomba koroganizwa ibyo byose bigashyirwa ku murongo bari abadiakoni bazakora mu mibiri yacu none se kuvuga ibyo abadiakoni n'abepesikopi none se ubu twicaye hano bazakora mu mibiri yacu ubusa n'icaye abakristo 50 ntago twa abadiakoni babahari hano hanze twicaye abakristo abadiakoni nibaza bagakora umurimo itoro rya mbese ndiye rifite abadiakoni yari bafite none se nta rusengero bagiraga uruwe rusengero none se ko hano mu baheburayo mu gice k'icumi 24 na gatanu bavuga ngo twe kwirengagiza guteranira hamwe guteranira hamwe n'iki se ubuse nitwateranira nawe none iyo duteraniye hamwe ahantu tuba duteraniye ntabwo ruba rwisa urusengero ubusa duteraniye ntabwo duteranye tuhita urusengero hano ubu haje abandi tugahura ba abandi se nibangaye ko babiri bahagira Nose tuzaba kuri isi nta kintu twitwa urusengero. Ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo bwanditswe na Matayo 18 murongo wa 19 kugeza 22. Hari ja 20:20. Yaravuze ukandi ababwira ukuri yuko ababiri muri mwe nibahuza umutima mu isi yo kugira icyo basaba cyose. Bazagikorerwa na Data wa mwijuru. Kuko ababiri cyangwa batatu aho bateraniye izina ryanjye. Nanjye mandi hagati yabo. Tandukanya guterana no kuvuga ngo muri mu rusengero. Amateraniro waterana ubakakaje twateranye nawe. Turi mu iteraniro. Mwijuru barimo kuvuza impundu ko abana b'Imana bateranye urumva icyo ni cyambere Yerusalemu abateranye bateranega mu rusengero urwo rusengero rwasemwe muri 70 nizo rusengero twavuze isengero eshanu zabayeho twari ku hema ry'ibonaniro ryubatswe na Mose tujya kurwubatswe na Salomo tujya kurwubatswe na Ezira na Zerubabeli na Yeshua tujya kurwubatswe na Herode turwerekana rusengwa na Titus muri 70 ku ngoma y'umwami wa mwitwaga Vespasi yariho papa wa Titus tutatuza ku rusengero uyu munsi ruriho rwitwaho umuntu bya bintu byose byari mwema ry'ibonaniro biri muri wowe isanduku y'isezerano irimo ya mategeko irimo ya nkoni ya Aroni irimo ya manu yari irwarwabyo rwarimo manu bese bari imyaka 40 cya gitereko cy'amatabaza rino ya gicano cy'imibavu byose biri muri wowe Imana yabishyize muri wowe amategeko y'Imana ari muri wowe ubutware buri muri wowe n'ibindi byose sibyo nshaka kuvuga cyane ahubwo uko Imana yimukiye muri wowe bivuye ngo bya bindi byari hari nk'igishushanyo ubwo uwahindutse ubuturo bw'Imana niho biri so rero urusengero ruvuzwe intumwa zateraniragamo nuri ya Yerusalemu kandi rwo twavuze turivugaho ibintu bitatu hanyuma ibindi ni amazu ahuriramo itorero rya Kristo ariyo nzu y'Imana izi twita isengero nge nzita insengero kuko niyo mazina zifite misioneri mu kiganiro cy'ubushize hari aho wambwiye ko ufite n'impano y'ubuhanuzi hari insengero zimwe nagiye mbamo umuhanuzi agahanura akavuga ati mwaje kundi batira inzu yanjye nta uwo muhanuzi ntabwo ari Imana abaga iri kumuvugiramo yabaga iri kwita ayo mazi insengero inzu yayo niba umuhanuzi ahanuye ari mu rusengero yamara guhanura Imana ikagaragaza ko abantu baje kuribata inzu yayo kandi baje bafite ibyaha ntabwo ari Imana ibiri kumuvugira ahubwo uri umunyabwenge n'abadukurikiye ari abanyabwenge wagahise uvuga uti ndagushimiye Imana ko umishuri icyo wabaguvuze cyagiye mugihe nibwiraga ko ari amatafari n'ibyondo n'intebe ziteretse hariya misemenya imvugo yawe ko baguvuga abantu ko itwaje kuribata
ahera himana dufite ibyaha nyine muri isonzo yabretse gato kwabonye kitorero niyo nzu y'Imana none mwebwe murahuye muri abanyabyaha muraza kuri bati inzu y'Imana kubera iki bibiri yavuze ngo utsembe urusengero rw'Imana Imana yizagera gute izamutsemba ngumva ko hano bagatoya banza wumve nayizamutsemba banza wumve urusengero rwavuzwe ninde hari ya Paul abanze kuvuga imibiri yacu naho rero no kuvuga ngo mu gihe uri gutsemba urusengero niwe uba witsemba niba uri gukora ibyaha witsembye byarangiye kuko nta gukiri inzu y'Imana kandi ahana Imana idatuye egare urupfu nta buzima ufite mu buryo bw'umwuka icyo ni cyambere reka nkubaze ikibazo cy'insubizi wari warota ko kwica isabato ari cyaha birota mu nzozi eh ntabwo ndabirota wari wabyerekwa ntabwo ndabyerekwa umudive kabirota se nuko abyizera nyine bimuri mu maraso uwahanuye ngo inzu mwese mukumva inzu y'ibyo n'amatafari yahanuye ibyo yigishijwe ko hari n'igihe se ko hari naho ugera umuhanuza akanga ko winjira ufite ibyaha none urumva ataba yanze ko winjira mu nzu y'Imana ukajya kuyanduza inzu y'Imana twabonye ari kinyine inzu y'Imana niba barimo hari abarera barera barejejwe none ugiye kubavangira Imana iri kumwe n'itoro ryayo hariya uwinjiranye ibyaha nkandi isengero z'Imana zahuye kandi zirera Imana zituyemo nta nzu nimwe iriho ubu wakita urusengero hano nta nimwe ku isi nta nimwe nta nimwe urusengero dutegereje ni rumwe Yesu azagarukana n'itorero rye aje kwima ingoma y'imyaka nta dini na rimwe rifite urusengero nta na rimwe urabisubiramo ko nta dini na rimwe rifite urusengero ku isi urusengero dutegereje ni urusengero rwa gatandatu ruzubakwa Yesu kugira ngo aruzeho aje gukiza Isiraheli akaba ari naho ibyo bizasohora byo kuvanga ikizira kizahagarara ahera kuko niho bizasohorera aho ngaho kizira kivugwa na Antikristo nta nubwo ari n'ibyaha Antikristo ni we uzahagarara ahera kandi ahazahagarara ni mu rusengero abayuda bazubaka niyo munsi buboneye intambara iri hagati ya Israel na Palestina cyangwa se na Hamas birirwo bavuga ngo birasoza urusengero rwubatswe ngo uriya musiyitu se ariko nabyo si ibyo bihandika inyoma kuko ubuhanuzi bwa Bibiliya bugaragaza ibintu byose uko bizagenda bikurikira icyo ni icya mbere icya kabiri barebe intambara hagati ya Ukraine n'Uburusiya bati abisirayeli bose mu gutahuka baraza kubaka urusengero ni ukuvuga ngo muri iyi si urusengero rw'Imana ruri muri iyi si inzu y'Imana kuko twabonye mu ijambo ry'Imana ni misago ni jarike niba duhuye turi batanu turi batandatu ni insengero zahuye ni yanzu y'Imana niba dushaka kugira ibyo tworoganiza turabyoroganiza hanyuma aya matafari twubaka tugashyiramo amakaro tugasiga amarangi tukazana intebe tukaziterekamo ni za nzu z'Imana ziye guteranira muri sare kugira ngo ziramye Uwiteka Imana nyiringabo hanyuma bagira ibyo boroganiza byabo urumva murayubatse kugira ngo mworoganize ibintu byanyu neza imvura itabanyagira izuba ritabica ariko ntabwo iyo nzu ariko rusengero ko nimwe rusengero rw'Imana nimwe nzu y'Imana ituramo niyo mpamvu iyo amaze kwigisha abantu ko iriya nzu ariko rusengero akizwa ageze muri iyo nzu yasohoka agasubira mu byaha kuko yigishijwe ko Imana ibamo hariya vati nyisizemo hariya uko nyiyasize rero nzagaruka ku isabato nzagaruka ku cyumweru nongere nkizwe ariko umuntu amaze kumenyera ijambo ngo nzatura muri bo ngendere muri bo nzaba Imana yabo n'abaza bwoko bwanjye uwo ari abimenya ko asohotse muri iriya nzu ariko rusengero Imana ibamo icyo ni cyambere igitabo cy'ibyakozwe ni numwa watumye njya mu bintu byinshi cyane kandi nashaka kwinyigisha twatwara zigishije cyane igitabo cy'ibyakozwe ni numwa ari ijambo Yesaya yavuze ryasubiwemo n'umukozi w'Imana Stefan ubwo bamuteraga amabuye arimo kuvuga amateka Yesaya yose nuko Imana yabanye nabo nuko yabakijije basoza bamuteye amabuye byakozwe ni numwa iki cy'akarindwi 48 haravuze ngo nyamara isumba byose ntiba mu mazu yubatswe n'amaboko nk'uko wa muhanuzi yabivuze ati ijo ni ryo ntebe yanjye isi niyo ntebe y'ibirenge byanjye muzanyubakira nzuki ni ku Uwiteka ababaza cyangwa nzaruhukira ahantu ki mbese intoki zanjye sizo zarema ibyo byose Imana imirabaza aho tuzayubakira kuko iravuze ngo isi urimo gushaka kuyubakira inzu y'amatafari iravuga ahubwo noneho ni intebe y'ibirenge byanjye nkandagiraho kubw'iyo mpamvu ijuru ikaba intebe yanjye nicaraho none niba isari intebe nkandagiyeho ijuru nkawe akaba ari intebe nicayeho mwebwe muzanyubakira nzuki ni amatafari n'ibyondo muzubaka ku birenge byanjye cyangwa nzaruhukira ahantu ki ese Imana iruhukira mu nzu y'amatafari Isaya rero yabivuze hirya mu bice 34 aravuga ngo uwo nitaho ni umukene ufite umutima umenetse agahindishwa umushyitsi n'ijambo ryanjye bene uwo mutima wanjye uzigira umwirengagiza kubw'iyo mpamvu rero n'Imana igaragaza ko isi iyikandagiyeho uku nicaye ahantu ni ahantu nkandagiye nahangaho Imana yicaye hejuru y'isi nta hantu namwe wakubakira Imana
ahubwo uwo yitaho ni uwo muntu ufite umutima umenetse agahinduka inzu yayibamo urumva noneho rero tugarutse gatoya natangiye mvuga nti ibikorwa bikorerwa muri ziriya nzu twise insengero ba nyiri kuzita insengero bo barabizi barabisobanukiwe urumva impamvu abisobanukiye ni ibikorwa bagaruka bagakoreramo kuko ari urusengero rw'imana rwo ntabwo batinyuka n'imana yawe batsinda ubuse hari umuntu wapfa ko kwinjira uko yiboneye ngo apfe kuzana ibintu byose agushyiremo keretse ubi ari wowe ubihaye inuza umwanya niyo mpamvu yesu ageze i yerusalemu asanga bari abavunjayi n'ibiki byose arakubita arirukana garagaze ko mu nzu y'imana nta kindi kemere kujyamo ntiwumva se ko yesu nayo yafuhiraga inzu y'imana yose inzu y'imana navuze niyo ariko usobanukirwa ibyo navuze navuze insengero eshanu zabayeho mvuga ko insengero eshanu zabayeho yasanze urwubatse rw'amatafari yanasuyemo kandi rwo nakubwiye wanyumvise ibyo navuze ntabyumvise bisubiriremo wavuze ko hari urusengero ruherutse rw'amatafari barusenye muri 70 ejo bundi nakubwiye ko impamvu rwo rusengero ari iyihe barusenye muri 70 subiza nakubwiye ko impamvu rwo wavuze ibyari birurimo ibihe hari harimo isanduku urambeshyeye navuze ni kwitwa urusengero rukaba ari urusengero ni ibintu bitatu purayarwo yatanzwe n'imana kabiri imana avugiragamo imbona nkubone gatatu ubwiza bw'imana bwazagamo uyu munsi uko ari wowe urusengero ni wowe imana ya purani inzira ivuga ngo turemo umuntu mu ishusho yacu uretse gato ni urw'imana ya purani inzira ivuga ngo turemo umuntu mu ishusho yacu ase natwe batware kabiri ni wowe uyu munsi uri kuvuga ngo numvishe ijwi ry'iki ry'imana gatatu novuga ngo ndahishuriwe ndabonye muri ziriya nzu z'amatafari ibyo ntibijya bihaba kuko ari wowe imana ibamo koko ni wowe uyibona kandi ukabibwira n'abantu ni wowe wumva n'ijwi ryayo noneho hariya wari wanyumvira ijwi ry'imana rivugiramo mu matafari ngo wumve mu mabati ivugira mu matafari se abantu ntibahari ngaho rero ubwo rero birahagije ko mu bahanuzi ubwo rero birahagije ko ari wowe rusengero rw'imana mu bikuta kandi ivugira mu bahanuzi ubwo rero nimba kongera gufata inzu y'amatafari ngo muyite urusengero kuko urusengero imana ibamo ikavugiramo ikagenderamo ntimuzongere gufata inzu y'amatafari ngo muyite iki mu gihe cyose ntaranyurwa ntarabyumva neza nzakomeza mbikubaze noneho mbwira impamvu utanyurwa impamvu ntaranyurwa twavuze ibyanditswe wowe nzanira ibyanditswe impamvu ntaranyurwa gatoya nzanira ibyanditswe bivuguruza ibyo naguhaye ngewe ibyo mfite bishingiye ku buhanuzi nagiye numva ndi muri ariya mazu niyo mpamvu njye nakubajije niyo mpamvu nakubajije ni ese wari warota isabato ko wayishe wayikandagiye uzi abantu ejo bundi bavuze ngo baraguye kubera yuko leta yavuze ngo izo nzu zanyu zigomba kuba zifite ikibazo kingana gitya icyo ni icya mbere mugomba kuba ufite parikingi ingana itya mugomba kuhasukura mukabubaka muri ubu buryo mushyireho sawundi purufu ndavuga ibyabereye mu rwanda mubigenze gutya bituma kavuge nka adeperi aha hamwe bari bafite hamwe bahasenya bakusanya abo bakristo babajyana ku maparuwasi hahandi baravuga ati nta mbaraga zo kubaka kandi cyangwa wenda ni hatoya ntabwo wujuje ibisabwa uzi abantu baguye kuko babwiwe ubuhanuzi imana iri kuvuga inzu y'imana ko ari abantu umuhanuzi akavuga ati nimwumve ndi uwiteka imana isumba byose ahantu hangiye inzu yitiriwe izina ryanjye nzayisukamo ububyutse nzayikoramo ibitangaza nzahumura abantu bari bafite ubumuga bwo kutabona nzakiriza ibirema ahantu hitiriwe iki nzahumvase nzakora ibitangaza bikomeye iyi nzu yanjye wabyumvise kubera ko twigishijwe ko inzu y'amatafari ariyo nzu y'imana tugahita tubata oke nibyo kabisa aha hantu sinzahava intebe nzakomeza kuyicaramo kugeza igihe ibyo bisohoreye ejo bundi hamwe bagenda bahafunga turabona ibintu by'amavuna byagiye bibaho aho hantu henshi babaga bamekuvuna habaga ibintu by'ubuhanuzi bwinshi ubwo ni bya bihe bya bato umuntu abahanuza n'abasobomana bagiye bagura kugira ngo aboneke izindi iyindi midugudu y'abantu basengera abandi barimu n'abapasiteri noneho abantu bakazana ubuhanuzi bwinshi kandi bwinshi ari ibinyoma abandi bagahanura ibindi abantu bakabyumva mu mubiri ntibabyumve mu mwuka kuko batigishijwe ko ari bo nzu y'imana babonye ahantu hatangiye gufungwa bati ntabwo ari imana yavuze ko imana yavuze ko ahantu izakorera imirimo ikomeye ibitangaza bikomeye kuki hafunzwe kuki babisenye ntabwo iyo ari imana kabiri barwangije imana
Imana yaravuze ko azakorerwa imirimo none barafunze ADPR abakristo rabimuye nge sinzasubira mu by'agakiza mbivuyemo kuko ntigeze amenya ko inzu Imana yavugaga ariwe izasukamo ububyutse ariwe izakoresha ibitangaza ariwe izakorera ibitangaza ariwe izahumura yahise abireba mu ntebe ziraho ngaho abirebera mu nzu y'amatafari n'ibyondo noneho habayeho situation ituma izo nzu zifungwa we biramugushije cyangwa ari rwacira imanza abayobozi bi aracira imanza n'abahanuzi babihanuye kuko nigeze yumva Imana imvugo yayo mu ijambo ryayo ko inzara iwe yavugwaga ariwe witiriwe izina ry'iki ry'Imana abirebera mu byondo n'amatafari bakabandi baba baraho ngaho bagahanurirwa ibyo bintu akabagiye nko muri Amerika yagerayo agataho umupagani akajya hamagara tiyewe misago we ati muraho neza ati murakomeye tishati muri imisi ngiye narananiwe ati niko byabitangaza Imana yavugaga ku nzu yayo yaba aratangiye kubikora za ndwara ziri gukira abantu bari gukizwa umva kuko yafashe ko inzu yavugwaga ari ibyondo yaba ari umunyabwenge yamenye imvugo y'Imana kari we nzu y'Imana yari kujya muri Amerika akajya yishyuza Imana ibyo yavuze kavuga ati kari ngiye rusengero rwawe akaba ni inzu y'Imana kubera iki ibitangaza wavuze bitari kungirirwaho noneho yaragiye yaragwa asigara hamagara yanzu babantu bari mu yanzu y'ibyondo n'amatafari abaza niba ibitangaza Imana irimo kubihakorera none si ikibazo kiri mu myumvire yo kumva nabi imvugo y'Imana yego nge nagiye numva Imana ivuga ngo ngiye gusohora abantu mu nzu yanjye kandi bikarangira mbonye basohoye isohoye abasamba isohoye abasinzi wivuga inzu ngo uyitwishyira mu matafari inzu yavugaga nawe ni iryo torero Imana umva ko Pawulo yaravuze ahangaha umva ko yavuze abakorini urwandiko rwa mbere igice cya gatanu murongo wa 9 kugeza ku murongo wa 12 yaravuze ngo nabandikiye muri rwa rwandiko ko mutifatanya n'abasambanye ariko sinavuze yuko mudaterana rwose n'abasambanye bo mu byiyisi cyangwa ikitonderwa banza utega amatwi uvuye amagambo banza wumva amagambo utega amatwi uyumve ariko sinavuze yuko mudaterana rwose n'abasambanye bo mu byiyisi bo mu byiyisi aha cyangwa bifuza ibibi cyangwa abanyazi cyangwa abasenga ibishushanyo kuko iyo biba bityo mwari mukwiriye kuva mu isi ahubwo none nabandikiye aha rero niho hari igisubizo ahubwo none nabandikiye ko mutifatanya n'uwitwa mwene data aha niba ari umusambanyi cyangwa uwifuza ibibi cyangwa usenga ibishushanyo cyangwa utukana cyangwa umusinzi cyangwa umunyazi umeze atyo ntimugasangire nawe mbese muriye he no gucira abo hanze urubanza namwe mucira urubanza sabo muri mwe ariko abo hanze Imana izabaciraho iteka mukuru umunyabyaha muri mwe abo bantu Imana ivuze ngo mbasohoye mu nzu yanjye kuko imyumvire yanyu babumvishije ko iriya nzu y'amatafari ariyo nzu y'Imana niyo mpamvu mugira ngo kubatagarutse muri iriya nzu ngo ni inzu Imana inzu yavugaga ni inzu y'amatafari kumbi ni ba bene data bakijijwe Pawulo avuze ngo nimukifatanye nabo Imana ibonye ko baje kuribata inzu yayo ibasohoramo kubasohoramo rero uga tuvuga ngo ni inzu y'amatafari no ibasohoye muri bene data bakijijwe kuko Pawulo avuze ngo nimukwe kwifatanya no witwa mwene data ukora ibi bintu akwiye gusohorwamo iri ni ijambo ry'Imana ribivuze uwagomba gusohoka muri bene data bitwa inzu y'Imana koko itorero ry'Imana ahera Imana itura akavamo hanyuma mugakomeza gukorera Imana ngo mukazamukurikira nyuma mukamugarura so rero imyumvire twigishijwe ibyo twahawe n'abatangije aya madini ku bwa systeme yo gushaka gufata abantu ngo bagumane babagira babo ni mpamvu bo bivanyeho ikimana yabagize cyo bagiha amatafari n'ibyondo aricyo kibyitwa urumva kwiyambura agaciro k'ikimana kugize ukagaha inzu y'amatafari n'ibyondo niyo mpamvu no kugira ngo Imana iture muri we koko biragoye kuko nturamenya uwo uri we ariko byibuze se birakwiriye ko nyine abantu bagomba kugira aho bateranira ntibahita urusengero ariko bakagira ahantu bateranira bagahurira ibikira arega twateranye ubuse ntitwagize aho duteranira ariko n'inzu tunateraniye n'ahantu hameze nka sare twateranye tandukanya kubaka sare no kugira aho muteranira wabyumvise ikibazo nuko babyita insengero ariko ikibazo si ukurwanya aho bateranira n'icyo ndimo ndavuga ugomba kubanza gufata ibintu bibiri n'abadukurikiye mufata ibintu bibiri
Erega ibi ni ibibazo babana tubaje muri comment. Yego. Guterana bitandukanye no kubaka inzu muteraniramo. Yego. Tugomba kubanza kumenya guterana. Hano ntago bigize batubwira ngo muzubaka inzu muterana. Inzu ni mwebwe mubitekerezaho mukavuga ngo imvura itazagira gute? Itazatunyagira. Izuba ritazagira gute? Itazatwica cyangwa dushaka ibintu byihereye bitabantu bose batabona. Sibyo. Ibyo ni bitekerezo byanyu. Iteraniro rero Yesu yavuze babiri cyangwa bangahe batatu. Anavuga n'ijambo rikomeye. Aravuga ngo icyo muzasaba data cyose. Cyose hana kimwe arubanuye. Mu izina ryanjye nzakibaha. Urumva? Amateraniro rero mushobora gutana muri batatu, mushobora gutana muri 10, mushobora gutana muri 100, mushobora ubwishi bwanyu nibwo bushobora kuvuga ngo mwubaka ahantu. Ahantu muteranira. Kabiri kuba hari ibyo mushaka kuroganiza byanyu, mushaka kubaka ahantu muteranira. Kuba hari ibyo mwirinda byabageraho bitari byiza, murubaka aho muteranira. Kuba leta murimo mutuyemo, igihugu mutuyemo kibibasaba, mugomba kujya ahantu muteranira. Kuba mushaka ibintu by'isuku, mugomba kugira inzu muteraniramo. Ariko apana ufatiye inzu ngo muhite urusengero. Ubwo abadukurikiye kuri Aaron TV, icyo misiyoneri avuga ni ukuba tuzita urusengero, ariko kuba abantu bahura bahateranira bakaganira ijambo ry'Imana ko numva nta kibazo. Hari n'abafite impungenge bavuga bati ubu ntiwasanga ari gushaka kudusohora ahantu twateraniraga, ntituba tukihateranira. Nibaterane icyo udashaka cyangwa Bibiliya idashaka nk'uko uri kwibasomera, nuko bahita urusengero. Umva icyo ndi kuvuga kindi aho ngaho. Iyo ni ako ni akandi kantu uzanye winjijemo kandi nanone. Gutese? Reka nkavuge. Reka nkavuge. Ako kantu ko kuvuga ngo baterane twabonye ko nta kibazo. No kubaka inzu yo guteranemo nta kibazo. Nta kibazo. Ahubwo organisation yabo. Nishobora gutuma barimbuka. Organisation evangelization ibera maho hano. Ushobora gutuma barimbuka. Umwuka w'Imana azabafasha bizakosoka. Oya, azabafasha. Umwuka w'Imana n'ijambo ry'Imana se bitandukaniye hehe? Umwuka w'Imana zirengagiza isengero za ahubwo z'Imana ziteranira aho hantu. Uzimana ihamagara Mose. Umuvana kwa Yetiro. Yaramubwiye ngo genda ngo numvishe gutaka k'ubwoko bwanjye bwa Isiraeli. Bonakira muri Egiputa. Nibuka isezerano nagiranye na basekuruza babo. Aburahamu, Isaka na Yakobo. None niwe ntoranije. Ujye kubankurirayo. Genda umbwire Farawo ngo ndiho Uwiteka arambwiye ngo reka ubwoko bwe ujye kumukorera mu butayu. Wabyumvise? Nuko yavuze. Abise bahaguruka. Bahagurutse bose bazi ko bagiye hehe? Kanani. Nuko Imana bibwiye basekuruza babo. Kandi mu byukuri bahagurutse bari bahuje n'isezerano Imana yavuze. Kuko Imana yabwiye Aburahamu ngo ubuvivi bw'abagukomokaho nibwo nzacyura. Ariko abagezeyo n'ubuvivu. Hari ubwo n'ubuvivi deja. Urumva? Kubera ko abahagurutse baguye mu butayu. Ntabwo Imana ateye ubwo ngo kubarimbura. Yarabarimbuye. Gusa bazize guteranira ahandi idashaka. Ntabwo navuga guterana bitonde gatoya. Banza unyumve, wowe urimo kuvuga ngo none sege Imana ngo yango umwuka w'Imana ngo yakorangiza abantu bafite abaterana ngo ntibarimbuke. Uretse gatoya mbaze nkubwire. Nakubwiye ngo organisation evangelisation. Urumva? Ni ukuvuga ngo aba bantu bahagurutse bagiye Kanani, Imana ibatsinda mu butayu. Kandi haguye abantu benshi barenga miliyoni eshatu. Ibyo Imana yavuze ntiyabisohoza kuri bo, kuko ari bo binangiye iki imitima. Kandi bakomeza kutizera Imana nk'uko Imana yabishakaga. Icyo ndi kuvuga rero, guterana nta kibazo. Kugira aho abantu bubatse bahurira muri sale runaka bateraniramo nta kibazo. Ahubwo organisation imeze ite? Evangelisation, ubutumwa buhavugirwa bumeze bute? Kuko twagiye tugaragaza igituma amatorero yahindutse amadini. Tugeze kuvuga ibintu bigeze muri bine. Turimo kugaragaza ishusho ya Isiraheli Imana yita maraya, ikayita umusambanyi, ikayita ikindi kintu. Icya mbere, kwifatanya na politike z'ibindi bihugu. Icyo kintu Imana kijije Abisiraheli. Impamvu bavuga ngo mwarasambanye ngo kubera iki? Ngo kubera yuko mwifatanyije na Ashuri, ngo mwifatanye na Egiputa, mwifatanye n'Ababuroni. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri, gushakana kw'Abisirayeli n'abanyamahanga. Icya gatatu, kwifatanya mu birori mu ngoro z'ibigirwamana. Icya kane, kurya icyo bita intonorano, inyama zamurikiwe abadayimoni, inyama zaterekerejwe ibigirwamana. Imana iravuga ngo mwaramparitse,
nari umugabo wanyu wabirongore mbakura muri Egiputa murangije muramarika mujya kundi mugabo kundi mugabo gute se mugabo Imana ivuze nuwe ni abami babami bari bayo ibyo bihugu oya kugendera ku myumvire ku miyoborere no kwikurikiza no kubiyambaza kandi bo bafite undi mwami bakorera witwa Satani bivuge ngo babirangije baharitse Imana bemera Satani kuba ari ubayobora umugabo Imana avugaga ni Satani nabwo avugaga abategetsi urumva mwamaritse mwarasambanye n'ababuroni mwarasambanye na Egiputa none hari ukuntu abantu biyoroganiza gutyo bakishyira hamwe ugasanga batangiye kwakira muri cya gitabo cy'indongozi twavuze ugasanga mu byo bategura arateguramo na bimwe bya leta wabyumvise nimwe na nimwe akabahindura n'inyigisho kugira ngo batabasha kugira icyo basopanye na leta ikindi bakagira izindi nyungu zabo bwite z'ibyo bashaka kujya bagahindura ubutumwa bwiza kubera iyo mpamvu yo kwicaza abantu aho ngaho icyitonderwa rero amateraniro twavuze yuko abantu bahahuriye muri ya sare nicyo bita training kuko bibirivuga ibintu bitatu mugende mubabwirize nta mupagani wigishwa ahubwo arabwirizwa higishwa umukristo ntabwo umukristo abwirizwa ahubwo arigishwa niyo mpamvu Yesu avuze ngo nimugende mu mahanga yose mubabwirize kabiri abo bamwamaze kubwiriza bakizera mubabatize abo bamaze kubatizwa kuko bamaze kwizera bahindutse baki abakristo icyo mugiye gukora mubigishe hajemo training none ubo mubigisha babaza ibibazo wazana amakayi mubigisha